Leta y'u Rwanda itanga amafaranga angana n'ibihumbi 21 atangwa rimwe mu mezi 3 akagenerwa ababyeyi batwite ndetse n'ababyaye ariko bakaba bafite abana batarengeje amezi 28 ndetse bagahabwa n'ifu ya shisha kibondo mu rwego rwo kurwanya imirire mibi n'igwingira ry'abana. Ababyeyi bo mu tugari twa Gaseke, Sibo, Vuganyana na Bambiro two mu murenge wa Nyange mu karere ka Ngororero bavuga ko ayo mafaranga batajya bayahabwa baba batwite cyangwa barabyaye, dore ko hari n'abafite abana bari hafi kuzuza imyaka 2 ariko nta na rimwe barayahabwa. Kunda narayabuze nkaba maze n'umwaka mpetse umwana nayo mbona, ndagenda nabahiranga muntu bakambwira ngo ntago ndiho. Ntwita ayo mafaranga nayo nigeze mbona, nayirutseho nkakosoza bikanga, aho mbyariye nyirukaho no kugeza iyi saha umwana agize umwaka n'amezi 8 nta na rimwe ndakayabonaho. Bavuga ko aho babajije babohereza ahandi naho bajyayo bikabuko bakayoberwa uko babigenza, dore ko aba babyeyi bavuga ko ikibazo cyabo kiri hagati y'ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu murenge ndetse no ku kigo nderabuzima cya Nyange B, kuko aribo babigiramo uruhare runini kugira ngo umubyeyi abe yabasha guhabwa ayo mafaranga. Kwajya kwa Soke bakatubwira ngo tujye ku muntu wandika ibikomo, twagerayo akatubwira ngo ndizivire kwa Soke, amafaranga tukayabura gutyo. Ujya kubaza bakakubwira ngo genda uzasohoka, ukagenda ugategereza ukayabura. Wajya kubaza Soke akakubwira ngo jya kwa muganga, wagera kwa muganga bakakubwira ngo jya kwa Soke, wagera kwa Soke ati jya kuri Sako uzasanga warasohotse, wagera kuri Sako ko nabura akakubwira ati genda utegereze uzasohoka. Abandi amafaranga arasohoka bakajya gufata buri mezi 3, twebwe tugura aho ngaho dutegereje twabuze ubwasohoka. Ayo bafasheje ubundi mu kwa 3 nayo ngiye kureba ndibura, ngiye kwa muganga barambwira ati muri iyi minsi ntago turi kubikora. Numva abandi baravuze ati tujye kubaza kwa Soke, tujya kubaza Soke. Asoka aratubwira ati njye ibyo ngibyo simbikora, bikorerwa kwa muganga. Aba babyeyi kandi basaba gukorerwa ubuvugizi kugira ngo nabo babe babasha guhabwa ibyo leta iba yabageneye. Nkabanza kugira ngo nanjye mu nkorere ubuvugizi bwo kugira ngo nanjye nyabone. Mube mwatuvugira natwe tube twabona kwayo mafaranga, nibura nayo wayabona iyo ukwezi kumwe, ariko ukavuga uti nguriyemo umwana inkoko azajya kuraho amagi uyamuhe, uvuga uti nanjye ayo mafaranga nayabonyeho, ikibazo nanjye kirangoye, mugomba kudukorera ubuvugizi. Joseline Mukandayisenga, umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Nyange B, avuga ko iki kibazo cyaterwaga n'ababyeyi batangaga amakuru anyuranye ariko ko bitarengeje icyumweru kimwe biraba byakosotse. Ni vuba rwose tukimara kubona ko ikibazo gihari twahise dufata ingamba yo kujya tubimanura mu kagari, abafite ibibazo bakaturebera ibibazo birimo, kubera yuko twebwe ntabwo dushobora kumenya yuko umubyeyi yaduhaye amakuru atariyo, ariko mu kagari bahita babihuza bakabibona. Rero nta n'icyumweru bifata abo bagize icyo kibazo muri iki gihe, kuko abambere byo byarakemutse, muri iki gihe birakemuka, nta cyumweru biri bufata, utugari twose turaba tubiduhaye ngire tubikosora. Kuba aba babyeyi bahabwa ifu y'igikoma ya shisha kibondo ariko ntibahabwa ayo mafaranga kandi byombi biba byaragenewe kurwanya imirire mibi, bemeza ko ariyo ntandaro yo kuba akarere ka Ngororero kaza ku isonga mu kugira umubare munini w'abana bagwingiye. Emmanuel Nsabimana, Prime TV mu karere ka Ngororero.